Muri Amerika amategeko yabateganya ko buri kantu kose kabazwa bitewe n'icyuregwa, bivuga ngo ari ibyo byaha bibiri gusa, uriya wasambanyijwe akaba nta ndwara yandujwe, nta ndishya akaba riregerwa, imitungo ya semuhungu iraba ari ya semuhungu kuzageza igihe kitazwi, kuko nta guhana mu rubanza yaburanye by'imitungo. Ego ndi homure ri Kigali kabisa. Ngo nimuzanseho ngo mwange kunsuhuza. Inkuru ya Semuhungu Eric ni umunyarwanda washe kuba ya umunyarwanda wa mbere wasezeranye mu buryo bw'amategeko n'umugabo mugenzi we, ariko ni umusore wavukiye ku Kimisagara mu mujyi wa Kigali, aza kujya gutura muri Amerika. Muri Amerika yageze avuye muri Uganda no muri Afrika y'Epfo. Muri Afrika y'Epfo niho yahuriye n'uri ya mugabo basezeranye yitwa n'amategeko kwa Ryan. Ryan yari yaravutse ku itariki ya 25 z'ukwezi kwa gatandatu muri 56 muri azi ko yari umusaza, ariyo mpamvu bamusezaga ngo asakanye n'umusaza ahita asigirana imitungo. Ku itariki ya 2 rero Kamena 2017 umugabo yahise atabaruka, Semuhungu asigirana imitungo, amazu asigirana buri kimwe cyose, aribyo bajyaga babona azenguruka inzu yifotoza avuga ngo yasigaye imitungo y'umusaza. Nyuma yaje kugira atya ahura n'umu hari umusore wamusuye w'umunyarwanda basangira icyo kunywa, umwe nabonye witwa Ignore Gift, ngo aramusanga aramusamba, ni ugusamba na buriya burarana, ni ugusambanya, yamufashe ku ngufu yamufashe ku ngufu. Uwo munyarwanda witwa Gift ntabwo yabashe kujya kureba kuko yari yagiye mu mategeko. Impamvu ni uko hari nawe yari ari muri leta ahari ibyo yari mu karega, hari ibyo yari kubakurikiranyweho, niyo mpamvu atagiye kurega. Buriya aza kuba afite nka green card y'imyaka runaka, ntabwo yari kwanga kujya kurega, niyo mpamvu batagiye kurega. Nyuma Semuhungu rero aza gufata umwana w'umuhungu w'umunyamerika amuha ibisindisha amusambanya ku gahato, ari byo byaha bibiri yakurikiranyweho na leta zunze Amerika guhera muri 2019, ariko ngo arimo gufata amashusho agasakaza ku mbuga nkoranyambaga, nabyo nacyo kirimo amashusho yo wa musore, icyo nicyari cya mbere amashusho yo wa musore, ariyo mpamvu cyo yirinze kujya mu manza. Yaburanye 2022 aburana kuri iki cya kabiri, ubwo ni sexual assault na rape, akatirwa imyaka 25. Baramubwira ati ariko arajurira nyine, habayeho kujurira cyane. 25 bamuhitishemo kuba ashobora kuba yajya mu gihugu yavuyemo mbere y'uko aza muri Amerika, cyangwa se yayimara muri gereza nk'igihano. Ya 25 ni ubushenize ebyiri, nk'uko iyo mu rubanza watsinzwe bakaguha ihazabu cyangwa gufungwa, ushobora guhitamo ihazabu cyangwa se ukaba wafungwa, cyangwa se bakaguha imirimo nsimbura gifungo cyangwa se bakaguha igihano gisubitse. Hano bamukatiye 25 kuyimara muri gereza zo muri Amerika cyangwa gusubira mu gihugu yavuyemo. Yavuyemo cyari leta zunze ubumwe cyari South Africa, ntabwo buriya yagiye muri Amerika avuye mu Rwanda, niyo mpamvu abantu benshi bagize speculation izi. Amerika yamudipotinze imwerekeza muri Afurika y'Epfo. Muri Afurika y'Epfo hamara igihe, buriya yari ahamaze iminsi, niyo mpamvu hari abantu bavuze ngo yarafungiye imageragere mu Rwanda, habayeho speculation zivuga ngo Semuhungu yaramudipotinze ngo afungiye imageragere ngo hari n'abamusuraga, ntabwo byari byo yari muri Afurika y'Epfo. Afurika y'Epfo yahavuye aza nimugoroba mu ijoro ryo ku itariki ya mbere aza mu Rwanda, niyo mpamvu babonye ku kibuga cy'indege aze nyine nk'umugenzi usanzwe, kuko ni umunyarwanda utashye ariko yadipotinge muri Afurika y'Epfo. None Afurika y'Epfo akaba yavuyeyo gute? Muri Afurika y'Epfo aje nk'umunyarwanda usanzwe. Iyo udipotinze yasubirayo? Yego, nta kibazo yasubirayo, kuko buriya muri Amerika yari afite ubwenegihugu bwa Afurika y'Epfo, ni naho yahuriye na wa muzungu bashakaniye muri Afurika y'Epfo atajya muri Amerika. Bivuga ngo ni umunyarwanda usanzwe ugomba kuba mu Rwanda uko ashaka, ibiri muri hoteli inyenyeri 5 ararya ubuzima n'abahungu bagenzi be, ubwo bakomeza barye nta kibazo, bari bubibashe bubasabana mugezeho abafite ubukene. Bivuga ngo ni umunyarwanda usanzwe, nta kibazo cyo kuba deport cyangwa se cyo gufungwa, kuko ntacyo u Rwanda rumukurikiranyeho ibyo yakoze bikuri muri Amerika, yagomba guhanirwa muri Amerika. Hano hari nk'umunyarwanda ufite uburenganzira bwo gutura cyane ko Amerika niyo yijyana yahisemo no kumwohereza cyangwa kumudeport, nta kindi kintu Semuhungu niwe wahisemo kuba yasubira yaba deport muri Afurika y'Epfo. Muri Afurika y'Epfo amara igihe ahita aza mu Rwanda nyine nk'igihugu cy'iwabo n'undi kimeze neza, ariko imyaka nabaje abanyamategeko muri Amerika barambwira ngo kubera ko imyaka 25 yakatiwe, aramutse ayimaze hongeraho indi 5 akaba yahanagurwaho ubusembwa akaba yasubira muri Amerika. Ubu ni 30 afite, ubu afite imyaka 20, yari afite imyaka 28 2019, ubwo afite ingahe? Ni 33, ubwo muri 63 nibwo yazasubira muri Amerika. Saba yarashaje, ntacyo bagiye gukorayo. Abarimo kutirwa ku rubuga rwa YouTube ni amafoto ya Eric Semuhungu akigeri ya Kanombe, avuga ko ngo yishe itangazamakuru cyangwa se ngo paparazzi nk'uko yabivuze. Abari bahari bo basha kuba yababonye, n'use yaba yavuze yakwepaganya. Oya, bira ni ukwikina. N'use amafoto si bayafashe ne bona ko ari kumufotora. None se ari abanyamakuru benke. Nawe yita abaparazzi. Paparazzi mu Rwanda atacyagira
ya paparazzi ntago babura bahozeho ariko ubuntekeza ko yabaye afite imbaraga cyane ariko ngo ubu byarahindutse basigaye bitwa influencers n'aba bloggers ntago bakitwa paparazzi hanyuma uyu se mungo kigira Kigali ari byaje kuba avuga cyangwa se atangaza mbere ko twinjira muri operation turebe ati se bundi yasubiye muri Amerika byagenze gute ikigaza haba gute kuki yaje atambitswa amapingu nkuko wenda abanyabyaha bazwe mu Rwanda bemeze bite ariko tubije ati katwane tumwumve wenda nabakumbuye kumwumva banze bumve uko hari yageze Kigali nkuko na ubwe abyivugira mu majwi yashize ahagaragara ku mbuga zitandukanye akoresha cyane cyane mu rubuga rwa Instagram ariko Twitter yaramaze igihe avuga ko ngo yayisebye makuru yawe boss biracamus umva nageze Kigali akushama mufite abapaparazzi uzikuru ni nagerageje kwihisha abanyamakuru abaki bose ariko bamfasha amafoto ari no wamfasha amafoto ndi Addis Ababa umva natunguwe n'ukuri bibaze baye nyifunga ni Instagram dusanga amafoto na amafoto hello hi guys amakuru yanyu mwe mumumbuye Pano kumeze neza mfa vitamini mfa boku na boku ariko abapaparazzi we nari narimye interview ko yaport naje nabihisha ariko mfa mwagize ute mwacakishe muri fotora mu ngiruta anyway hi mfa ndaho ndakomeye kumanze te ndimo rero mfa 7 star diamond 7 star you know ego umfa ndahari amazina yanjye ni Eric Semungu ndaheze nawe mumbuye ariko nyine ndakomeye umfa dufite byinshi byo kuzaganira igihe nikigera umfa ndananiwe ego reka mbatembereze da ego umfa this is my room my TV over there where Kigali Rwanda mva erega umunyarwanda kandi baravuga bacumbwa n'ikinyarwanda ngamaze arashya ariko nibagirwa iwabo wa mbeho ego ndi home rero Kigali kabisa ngo nimuzansheho ngo mwanye kunsuhuza mva muzansuhuze kav you say ko nako aha kambere ke view don't you're listening to ECBO radio 98.7 ngo ni Semungu yari kumaze kumwumva ko yamaze kugira Kigali asubuza abamukurikira n'umwe masuri bamamanye ku mbuga nkoranyambaga mu Rwanda mu myaka yashize kugeza no mu ngo impamvu twatumugarutse kugira ngo mubashe kumenya niba aramukurikiye cyangwa asura kurikiye ibikorwa byakora ku mbuga nkoranyambaga arimo Instagram cyane cyane akuraga ibijyanye na live akahurira n'inshuti ze zitandukanye ubu ngubu nyine ari Kigali kesi ya Semuhungu rero ni kesi ikomeje kuvugwa ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu bitangazamakuru bitandukanye bya hano mu Rwanda nyuma y'igihe kinini bivugwa yuko yaba yarafunzwe impamvu iyi kesi ikomeza kugarukwaho si uko ari kesi byibuze umuntu afite kuko iracyari gushidikanywaho kugeza ubu ngubu nta muntu n'umwe ufite amakuru ijana ku ijana yo mu rukiko yerekana icyaha kuko Semuhungu yari akurikiranyweho uwo musore witwa Gift inkuru ze narazikurikiye uwo Gift yari bari bagiye guselebratinga inzu Semuhungu yari yaguze na appartement Las Vegas icyo gihe kuko baranywa barasinda we na Semungu nibo bonyine cyangwa hari abandi hari n'abandi yeah ahubwo ibyaje kubamo nyuma ndetse nubwo umuhungu hari n'amajwi numvise ngo ntago yarabizi nyamara uko byagaragaraga kuri iyo video byagaragaraga nkaho urumva we yavuze ngo yari yasinze nta bwenge nta kinyine ibintu nk'ibyo urumva umuntu wasinze ukuntu wameze hanyuma hakazamo akantu ko kuvuga ngo ese ni imbaraga nke z'ubusinzi cyangwa hano yari ari muri mudu nawe ubwe yarabishakaga ibyo byarabaye ahubwo ikosa ryaje kubamo haje kubamo ikosa ko haje gusharingwa video kuko nta nubwo umuntu w'umujama nta nubwo usobanura ngo ngiye ngo urumva ngo nari nabyanze cyane ni nago ibyo bintu mbikunda cyane nago ngirane
ari naho hantu hari urujijo rwo kuvuga ngo se koko ari muri mu cyanga nuko byaje nyuma kujya kukamicya byagenze bite rero iyo video se muhungu amaze kuyifata bivugwa ko yayohereje umwe mu bahungu bari hano Kigali byavugaga ko uwo mujama yafashe video yari crush wase muhungu ongo gift ndetse ko yari yarahigiye yaragihigihe yarahigiye igihe kinini ko azamurya kantu nyine ko bazaryamana guys mubyumve neza no muhungu no muhungu ntaga ari umuhungu wari waragiriye crush umukobwa cyase umukobwa ariko ajya avuga ko ari umukobwa maybe se kajya avuga si ari umugore se muhungu se ari umugore ubone umwe nabonye ejo bundi ni Moses bavuga ati ndi mushiki wanyu Moses yavuze ko ari mushiki we urumva uri we yaciye impaka se muhungu nawe ariko yakitinga nk'abakobwa birashoboka yes maybe ko muri bya bintu ari umugabo Ryan yari umugabo se umugabo se muhungu ni umugore Hanyuma rero akuse ko ngiye mbangaragara nabi nago urumuriro ngeraho kuri kamera babangiza igikara banyijimije setting ya kamera murajyanga amanota nshireho hanyuma rero ko bazi kubona yabyohereje umwe mu bahungu unazwi na namwe muramuzi bari inshuti muri icyo gihe cyane ariko ubu ngubu barashwanye uretse utarengaho uri kubyumva hanyuma bimwoherereje kuko bari inshuti ari kumubwira muri voice note nabashije kumva nabayumvise kera 2019 arangije aramubwira ati dore finally umuhigo nawugezeho mu byukuri yafashe iriya video atari ariko nanone ukuntu yari imeze yari umuhungu agaramye undamuriho nyine ari gukora ibyo akora nta shusho ya semuhungu yagaragaragaramo no mutipe se ntagaragara iyo mutipe igaragaramo ahantu bari bameze nkaho bari kugira ibyo ariko muri icyo gikorwa bwo ntago ishusho ye ariko hari harimo ijwi rye rivuga riti gahunda nayigezeho icyaje kubaho ni iki rero iyo video uko yayihaye umuhungu nyuma bamaze gushwana nibwo yahise afata bimwe bya bintu yamwoherereje atangira kubisharinga kese ya gift yaje ite rero byaje gusharingwa n'abantu benshi birangira bigeze muri famiye yo kwa gift okay barangije baraza ati ibi ni ibiki umva hari n'amafamiye kamema batari yakakira buriya ari ubuzima busanzwe ko nabo ni iki ni ikinyuma bagenda no kumuco n'ibiki nanjye ku giti cyanjye biriya bintu si ibintu gusa babikora bapfa kuba atabinyegereza cyangwa babyegereza aho ndi tuzi ntabwo ari inshuti yawe inde ntabwo ari inshuti yawe tuziranye ko ubikora ibyo bintu ubwo se nfunze nabi nkazashiduka nacyo arabakwinjiriye none si ibyo byabaye ugira ngo siko byari bimeze babanje baranywa kugeza batakaje kontorori ariko nanone bivugwa ko nubwo nyine urumva izo video zari zitandukanye zari zibyuke hari izo bigaragaramo hari n'izo bari mu gikorwa batagaragaramo noneho bivugwa ko ngo yari yamuhaye n'ibintu bimusinziriza nyine finali kuko hari imiti unywa ugasinzira ako kanya mu mazi cyangwa muri fanta cyangwa mu nzoga noneho rero icyaje kubaho ni iki bimaze kugera muri iyo famiye bashatse gusakuza ngo batange ikirego mu kujya gutanga ikirego mujama yari afite case kuri yari afite case ya imwe yo gutwara wanyweye uri kubyumva kuko bariya bafite ukuntu ngo kuri driving license yabo iyo utwaye wanyweye hari ukuntu bagenda gukuraho amanota cyangwa se bashyiraho agakodo uretse ko no mu Rwanda numvise ngo bigiye kuza ku buryo wajya ukora ikosa nyine bagaca sinibuke neza ukuntu umuntu yabinsobanuriye ariko nyine hari kwa kundi bagusinyiraga amanota ku ishuri ya esheke icyaje kubaho ni iki rero basanze afitemo amakesi banga yuko bahita bamufunga banga gutanga ikirego kuko iyo bagitanga anafitemo n'indi kesi bamuheraho yego bari kwita bavuga ati okay uratwizanye aho yagize ubwoba yego bagira impungenge aravuga ati okay reka twe kugira ibintu twangiza hanyuma
tube tubiretse volume yacu ngiri hasi cyane abantu bari kuri karama yizamure tuve imuzi inkuru kuri YouTube sinaje kuri YouTube volume ari kibazo ubwo ibyo si ibyanze aha hanyuma re case ya gift ivamo ivuyemo rero nibwo hari hari indi inkuru y'urubanza rwa se muhungu n'undi yari afite rukiri mu nkiko rukiri kuburanwa rwo gusambanya umumineri umwana utujuje imyaka w'umuhungu ndetse yiruretse no kumusambanya akarangiza akamufata n'amashusho n'amashusho gufata amashusho ubanza rwose ari ke ari ibintu bya ari ibintu bya ameze nk'abandi bakunda kureba amashusho nyine bafashe ribira ribwe yego hari indi kezi yigeze kubera inaha mu Rwanda ese ugira ngo uriya mujama ngo bapfuye iki ariko uburetse utashaka kubishaka kubaza ibintu ubwo ngo washyize hanze amashusho ubwo ngo wabari inshuti y'ikintu bapfuye ngo bari bafite crush y'umusoruma bombi yaba we na se mungu urumva ukuntu kese ayo rero ni amakuru avugwa ayo nafitiye gihamya urumva ngo se muhungu igihe yazaga mu Rwanda yaraje ngasanga ngo uwo mujama afite undi mujama babana noneho babana undi aramukunda tuvuge ni urugero njyewe nkunda abakobwa noneho ndaje iwawe venke nsanze ufite icyana ewana ndavuga ntikiriya cyana nanjye ngomba kuzarya kandi ko kurambwira ati kiriya cyana si umugore wanjye n'umwana nyine undwanaho mu bihe by'amage uri kumva noneho ikintu cyaje kubaho ni iki ngo wa mujama aje kumusura amuhasanze atwara akanimero urumva mwe ni umudiyasipora undi ni umuroko urumva yatangiye gukoresha imbaraga ahabwa n'ubudiyasipora z'amafaranga umwana atangira kumwohereza amafaranga atangira kumwohereza ibiki n'ibiki birangira amujyanye muri imwe muri hoteli iri hano haruguru rwose urenze mu kiyovu ukazamuka ugasa n'utambika abisorezayo nabwo afata videwo ayoherereza nyirubwite ati dore uyu ni umugore wacu twembi turamusangiye ko turamusangiye undi biramubabaza yahita ayanga abo bombi hanyuma rero iyo kesi rero y'uwo mumineri imaze kuza iyo ni kesi yatangiye no kuburanishwa muri 2017 ndakeka iyo wa muko uriya mwana yabanje kugurira yatangiye na 15 19 apana nuza apana gift ge gift ni ya 19 ni gift ni kuvuga no ni 15 ni yambere ni yambere none iriya kesi rero yaje iti kuko havugwa n'izindi kesi n'indi nayo ndaza kuyiva imuzi n'imuzingo nayo yindi ya gatatu urumva ni kesi ya kabiri ubwo tugezeho niyo mpamvu nakubwiye nti nta muntu nyirizina ufite amakuru kuri kesi ya Semuhungu ndaza kubabwira n'indi kesi kesi y'uwo mumineri ni kesi yo muri 2015 yakomeje kuburanishwa kugeza ubwo yaje no gufungwa nyuma aza kurekurwa n'ibiki ibintu nk'ibyo indi kesi ya gatatu ahubwo harimo kesi enye indi kesi ya gatatu rero imeze iti iyo y'umumineri punditi yayibasobanuriye indi kesi ni kesi y'umushuti wa Eric wigeze kujya gusura inshuti ye yindi igezeyo uwo mushuti wa Eric bamurasirayo bamurasiyeyo bivugwa ko Eric yaje guhamagarwa nk'inshuti ye magara kuko niwe muntu bavuganaga iyo upfuye bavuganaga cyane mwari close bagatresinga ahantu wagiye ujyana ibiki mu rwego rw'iperereza bigwa kuri Semuhungu bivugwa ko ngo yagiye kwitaba ahubwo bagasanga afitemo n'izindi kesi zose ziracyari uratwizaniye kimuranga jobotse n'ubundi iyo ni kesi ya gatatu iya kane rero ari nayo inakomeye ngewe nanatekereza ko hatarimo n'ibyo bintu by'imineri aya makuru ni amakuru nayo akomeye Semuhungu ajya gusezerana n'uriya muzungu urabona ko akundi twese dusinyana ngo iby'ivanguramutungo mu Rwanda iby'ivangamutungo ni biki risesuye hariya mu isezerano rya Semuhungu n'uriya muzungu hari harimo ingingo ivuga ko azagira access cyangwa se azagira uburenganzira ku mitungo y'uriya muzungu ari uko yitabye imana
turi kugendana nibwo azayagira access uburyo burambuye cyangwa nibwo azemererwa kuba yazungura okay kuzungura yes kuko niba nababyeyi yo bagiye gupfara igihe asigaye ayanditse nkibaruwa ati yenda pundi tagiye gupfa akahita haraga nk'umwana we cyase nk'ubu nta mwana agira aba yemere kuba yavuga ati mukuru wanjye cyase venke twari inshuti twaranywanye uzasigarana ibintu byawe ibyo biroretse no kuvuga ngo yenda ngo ari n'isano maraso mufite yabazunga n'igihe bihanimbwa bashobora kubereza n'undi bihanimbwa cyangwa n'imiryango ifasha abantu hanyuma rero mu itegeko hari mu isezerano hari harimo ko ngo azagira uburenganzira ku mitungo ari uko umuzungu yamaze muzehe yamaze gutabaruka muzehe yavuze itandukanye ngo yarashaje icyabaye ubonekere bivugwa ko habaye amayobera mu rupfu rw'uriya mugabo eh nabyo byaravuzwe cyane bizamo ibibazo ndetse bikanavugwa ngo ashobora ko urumva hari abageza kure ibyo nibivugwa hari abageza kure bakavuga ati yavanye mu Rwanda utuzi tw'umukecuru kuko hariya ntibadupima ngo batubone yari yaravuye mu Rwanda mbere y'umwaka umwe asubiyeyo umuzungu muzehe ahita apfa ubwo ababihuza nyine bafite muzehe yari afite imyaka 38 ibyo nibyo abantu babihuza ukwabo ndetse bikanavugwa ko niyo izo kesi zose nyine izo anketi zose iyo zo bakoraga byose haburaga byibuze ikintu kinini na kimwe cyarengera semuhungu ubundi kumbona umerewe nabi kigeri wegera ku ruhande hanyuma rero icyabaye ni ikirere njyewe ari nacyo nemera kuko nawe numvise avuga ngo azajya gutanga ikiganiro n'iki ntago ntekereza ko ashobora kuvuga icyabaye nyirizina hari ibintu atavuga nawe azaba ari guha ikiganiro niyo waba urinda niyo wamubaza ntago azavuga ngo naroze umugabo wanjye niyo wamubaza ntago ari kubwira byose ushobora kumubazamo akakusubiza ugahita ubona ibyo washaka aha kereka ntagwa mu mutego niyo wabazunga bikubwire hanyuma rero bivugwa ko muri kesi ya semuhungu harimo gushinjwa ni ibivugwa harimo kuko ntabwo dufite kesi nyirize nano ngo tube tuyifite imbere yacu tube tuyisoma ariko nandikiye imeri y'urukiko rwaburanishije urwo rubanza andeni niba amaho detaye nzazizana rwose tuzihereza abanyarwanda icyabaye ni iki icyabaye ni uko muri kesi ze bivugwa ko harimo gushinjwa urupfu rw'umufasha we rwahoze ari umufasha we mu buryo bwemewe n'amategeko hashingiwe ku kugirira irari imitungo ye no kwigiraho uburenganzira mu buryo bwemewe n'amategeko siri tuko kugeza n'ubu ngubu urupfu rw'umugabo we ibyo ni ibintu bizima ikomeze mwakire mu bayo tubatumva tukomeza kumuvuga akagira ngo yenda hari ikibazo se mufitanye imana ikomeze mwakire kugeza ubu ngubu akaba ikiri amayobera izo kesi rero zimaze kuba urwo rupfu rw'uye nshuti iyo barashe ubu ngubu aragiye kumusura yego nibwo yatumijwe kuri burigade nyine ubwo niko twabyita yenda cyangwa se kuri ntuza aho babariza cyangwa kuri ribu yo muri amerika ubwo niko FBI bikarangira izo kesi zose zizutse ndetse bagahita bubura na kesi y'umunyagihugu wabo kuko umugabo we yari umunyamerika so rero izo kesi nabonye nakomeje kubona mu bitangazamakuru bandikamo ako gusambanya umumineri gusa harimo umumineri akaza niyo ariko niyo kesi niya gifu ariko iyo kesi y'umugabo njyewe umuntu wanganirizaga niyo mpamvu navuze ntibivugwa ko nirinze kuvuga ngo ni amakuru nizeye kuko ndacyari kuyatohoza nimara kubona konfirimasiyo y'aho hantu kesi yo gukekwaho kwica kugira uruhare mu rupfu rw'umugabo we ni imwe muri kesi ya mbere nabyo bitararangira ugeze n'ubu ngubu ntabwo bitararangira ndetse binagoye kuvuga ngo turajya kuri ya posite twashyizeho iyo biriya bibazo byibazwa naje gukora risaci nshaka kureba ese iyo umuntu bamudipotinze imitungo ye muri leta zunze ubumwe za amerika bigenda bite ihabwa nde bigenda bite ihabwa nde naje kubona ko biterwa na kesi okay ushobora kugira kesi urabona ko wakundi tugira kesi hano mu rwanda bakakubwira ngo ihazabu bagukatiye igifungo n'ihazabu runaka hariya naho ushobora kuba warakoze ikadufatira urugero kuri iyo kesi y'icyaha cyo kurepinga umuminere bikamugiraho ingaruka ni nk'aho bavuga ati wamwanduje indwara zidakira yaba indwara zidakira yaba kumutera na turoma ubumuga bwo mu mutwe n'ibiki n'ibiki cyangwa se kumwangiza mu myanya sera n'imyibarukiro imyanya y'ibanga iriya se n'ibanga ntabwo ari imyibarukiro ariko n'ibanga mu myanya y'inyuma
yibanga iri numesara waherekana ntibagufunge ko meza arayemeye kuherekana hara ntago yemeye kuherekana sinabonye Moses aherekana none se byagiye se Moses wese wabigerageza n'imbere yaherekanye Moses si umuntu usanzwe udahangara wese uko afite society ifite miliyari ebyiri n'agaciro jusikari kujya muri Kenya kandi urubanza rwe rutarangiye atarabaye umwere we wajyayo ngaho uzabigerageza udahangarwa uzabigerageza nyine ubwo budahangarwa buhabwa nandi jya kuri Twitter tuzi abantu bafite ubudahangarwa mu Rwanda jya kuri Twitter n'abayandika ati turaza gusereza ubudahangarwa mu Rwanda bari nibande habanza perezida wa Repubulika y'u Rwanda hagakurikiraho perezida w'urukiko rw'ikirenga hagakurikiraho perezida wa sena akocyo ubwo na ajyana na perezida w'inteko y'abadepite ubwabyo byoroshye bari abayobozi batanu b'igihugu hagakurikiraho minisitiri w'intebe nabo ngo batanu uzi kubatondeka nuko mbakubwiye habanza perezida wa Repubulika akurikiraho perezida w'urukiko rw'ikirenga kuri no urahiza perezida burya akurikiraho perezida wa sena w'abadepite na minisitiri w'intebe wabyishe nuko bakurikira habanza perezida agakurikiraho perezida wa sena buriya perezida wa sena w'itegeko nshinga buriya perezida tuvuge n'urugero niwe buri wasigaye mu nshingano prime minister niwe wa nyuma so hanyuma rero abo batanu bakuriye mu rushyirimo none n'abagize Moses seni buriki harije ubaza bwo cyarizindi akemerwa kugenda n'usumukiramo gutera akabwira na Rwanda yanga igikapu cyanjye n'ikitangira aho turisi fata urumogi urutumureho urebe ko batagufunga 20 ingahe utumureho se ariko we bararusaka bakarusanga hose n'imbwa zirarusazirasaka bagasanga ariko ubuzima bugakomeza usubira umogi usubira cyarizindi batoze kimwe zarasa umogi yari umwereye mu Butaliyani se ko zarwibuye hanyuma se ko basanze mu ishati narwo yari yo mu Butaliyani ishati nyine ishati yambereye mu Butaliyani bifite kuri yizanye barusaza ntabwo ujya kumesa ugasanga nka gafakture mu ipanaro ntabwo njye ni mesera reka nkwere kuri buka uribuka umukobwa wo muri umukobwa muri BK Arena wa bafotoya kamikazi kamikazi Liliane ntabwo yafunzweho none ndeye rwanda nawe kwiki none se ari case ya kamikazi ari case ya kamikazi dufata abantu bafatanye ibintu by'imugi kandi n'umuntu uzi ukuntu yafunguwe dufata abantu bafatanywe ibyo bya bwingira runaka bakaba bari za mageragere ibyo ni wabigenderaho nabwo wagiye kuba nka wawo ndi ngo aba abantu bafite udahangarwa kirima mu kanaka katukana ngo ndese hariho abantu badafite udahangarwa nabwo wagiye kuba nka wa mugabo avuze ngo nabaratukana ngo yaramututse n'amwe hari abantu bafite udahangarwa Moses arimo muri abo bantu bandi bo biyongera kuri abo bantu uvuze inteko ishinga amategeko imitwe yombi nayo yose ya iri ifite ubudahangarwa urumva ntabwo bemerewe kutabwa muri yombi nakubwiye ko perezida w'abadepite na perezida w'abasenateri bose barajyana nabo bafite ubudahangarwa n'amakarita yabo burya baragendana muri rwo baratambuka abangaba mubareke ko wahuza na Semuhungu ninaho nuva wowe witushyiraho Moses abangaba bareke ko wahuza na Semuhungu dukomeza hanyuma re twigire kusureka dusubire ibibazo biri hano kuri yari arabibaza cyangwa ikibazo cyangwa ngo ese imitungo yari afite muri Amerika bigenda gute iyo rero byagaragaye ko hari ibyangiritse mu bikorwa ry'ibyaha kuko hari n'igihe ushobora kuba wenda wagonze wagize ute barabara nanone naharaho nabonye bavuga ngo iyo wadipotinzwe kuko hari ibibaho bitari ibya burundu bakakwirukana nko mu gihugu nk'imyaka itanu ariko bakakubaninga kwinjira mu gihugu imyaka itanu ariko nka nyuma y'imyaka itanu ukazagaruka iyo bitari ibya burundu rero uba wemeye gukurikirana imitungo yawe ndetse niba ininjiza amafaranga rwose amafaranga akaba yakugeraho hanyuma rero iyo ari kesi irengeje imyaka icumi cyangwa se ya burundu imitungo iyo icyo cyaha ushinjwa hariho cyagizeho ingaruka tuvuge nk'urugero nko kwinjira muri leta zunze ubumwe za amerika binyuranyije n'amategeko urumva nta muntu byagizeho ingaruka ni ukwihigira ariko mu buryo budahuje n'itegeko rya leta zunze ubumwe za amerika icyo gihe barakwirukana ibyawe bikaba biri aho ngaho ariko iyo hari icyo wangije niba wamusambanyije ukamukomeretsa cyangwa se bikagenda ibindi cyangwa se akavuga ati byangize ihungabana iyo urukiko rubyemeje ya mitungo ihabwa uwagizweho n'izo ngaruka hanyuma kuri kesi ya kabiri ako k'imitungo yuriya mugabo azagiraho access ari uko yitebye imana niyo mpamvu navuze ni harimo ibintu bibaye ariyo kesi ari gushinjwa kuko kugeza aka kanya ntituramenya
nyirizina ikirego ukuntu kimeze nabyo ntibirarangira nabwo bivugwa ko iriya mitungo yahita ihabwa bamwe bo mu muryango wo kwa nyirabukwe na sebukwe kwa nyirabukwe na sebukwe kwa umuryango wa nyakwigendera okay okay ariko kuryo itasubizwa semu tukiri kuri aka kagingo turebye ibyo ibitangazamakuru byo muri Amerika byanditse umwaka ushize ku cyaha semu nga kuri cyankaho cyo gusindisha no gufata cyase gusambanya mu mineri muri Amerika amategeko yabateganya ko buri kantu kose kabazwa bitewe n'icyuregwa bivuga ngo ari ibyo byaha bibiri gusa uriya wasambanyijwe akaba nta ndwara yandujwe nta ndishya ko riregerwa imitungo ya semuhungu iraba ari ya semu ngo kuzageza igihe kitazwi kuko ntago hano mu rubanza yaburanye by'imitungo bivuga ngo se muhungu we ubu nubwo ari mu Rwanda amafaranga azageza kuri konti ariyo mpamvu ari mu nyenyeri 5 numusha avuga ngo ari mu nyenyeri muri hoteli nyenyeri 5 mu Rwanda nta hoteli ibaho nyenyeri 7 n'eshanu bivuga ngo hoteli arimo ni hari mu mugi ni nyenyeri 5 ngo ibyo zabutwereka no mu kwa munani se muhungu ubuzima bayemo nta yababira hoteli imyaka n'ijana igashira kuko bano bantu bafite amafaranga utabize kuvuga utabizi azabibarirwa bivuga ngo se muhungu we ku kintu kitwa imitungo kuko ibyaha inkuru zanditswe z'ibyo yaregwaga ari ibyaha bidafite uburyo n'imitungo imitungo iracyari yiwe kugeza igihe imyaka izashira yahawe 25 kongera hitana gana ngo gusemba gusa muri Amerika ari kubona imitungo nigiye kumutunga ahubwo ukuntu bigenda amafaranga ari mu munyamategeko wa muburani akaba ari buzajya kuyishyuza ubundi akishyira kuri konti akamugeraho i Kigali akamuza akinywera champagne bivuga ko ngo aba deported muri Amerika ajuro kugaruka nyuma y'imyaka 5 cyangwa 10 na 20 iyo igihano cyarangiye biterwa na case bande kremana aba LGBTQ cyangwa se baryamana bahuje igitsina niba navugaga bari mu bantu amafaranga menshi ku isi ntagaruka hari n'abihinduje igitsina abajene dufite muri show busy bajya muri ibintu bakurikije amafaranga bashukisha amafaranga abenshi muzabona nagwana urugero bamwe mu bahanzi bari muri kure ya Moses turahirwa bara barapira benshi n'amafaranga bakurikije barimo barambara amajipo barimo baramurika infaransa n'inyuma ngo barahatuye barahatukana nabyo n'andi makuru yandi rero aba LGBTQ ni bamwe abantu bafite amafaranga ku isi gose ko za Nigeria misi y'imidagaduro nibo bantu uzasanga bafite amafaranga afatika agaragara ingingo ya kabiri turibaza ngo abantu babonye azataboshywe byatewe n'iki twabishubije yabaye deported mu Rwanda y'epfo kandi mu Rwanda n'ikindi cya kabiri usanzwe udafite cyaje no muri South Africa rega umbwire n'ikindi cya kabiri hari icyo bita amasezerano ibihugu bigirana muri aya masezerano hari igihe haba hakubiyemo isezerano ryo guhana imfungwa ushobora no gusuzuma ko ari nk'igihugu umuntu yahungiramo tuvuge n'urugero ariko Afurika y'epfo irimo Afurika y'epfo ubanza nta masezerano dufite yo guhana imfungwa ukaba wahungirayo rwose niba gutange kuko igihugu cyubaha amasezerano nyine uba waragiranye n'ikindi so rero ntago yari kuza mu Rwanda atarakoreye icyaha mu Rwanda ataranashyiriweho impapuro mpuzamahanga zo gutabwa muri yombi ikindi nta nubwo yagiye muri Amerika avuye mu Rwanda yagiye muri Amerika yagiye muri Amerika nk'umuturage wa Afurika y'Epfo mu nyandiko yezari zari muri Department ishinzwe abimuka muri Amerika arimo nk'umuntu wavuye muri Afurika y'Epfo ariyo mpamvu yorejwe muri Afurika y'Epfo kamara yagiye ubakaba ari mu Rwanda icyo ndumva nacyo twagishubije ikindi umuntu abaye deported ntabwo aza nk'imfungwa kuko abari umuturage usanzwe abayoherejwe nk'umuntu usanzwe ntabwo abari umuntu w'umunyabyaha icyo bakora abafite abantu bamuzana iyo bageze ku kibuga icyo ari cyo cyose kigira immigration cyo gifite office ya immigration baraza bajya mukajya muri office ya immigration y'icyo gihugu bagasinya ko umuturage wabo ba deportinze uwari umuturage wabo ba deportinze bamugejeje ku kibuga cyase kuri teritwari y'icyo gihugu ndetse n'icyo gihugu kikabasinyira ko kimwakiriye urabona ko kwa kundi mwabantu mudukurikiye nk'ugiye nko gutanga ikirego ugagenda uragenda bakaguha kopi bakagutereho kashe yo kuri reception ko ibaruwa yawe yakiriwe nabo rero bagomba kumutanga immigration yaba iyo muri Afurika y'Epfo igasinya ko yamwakiriye yaba niyo muri Amerika igasinya ko nayo imutanze nuko bigenda ikindi bibaza ngo kandi n'iki ntabwo bari kumwambika amapingu kuko already hari harimo amahitamo abiri gufungwa
cyangwa se kuza kurangiriza igihano. Undi ramwikindi muri Amerika niyo yakoreye icyaha mu Rwanda ntacyo yakoze. Mu Rwanda n'umuturage usanzwe. Bazaho umuturage usanzwe. Tujye n'ibindi byose babisubije babisubije. Nibyo ngiye kubaza ngo mu Rwanda azabaho gute? Azabaho nk'uko venkera bayo. Urumva biroroshye cyane. Zanabaho neza cyane. Ari mu nyenyeri eshanu, muri hoteli nyenyeri eshanu. Nta byakurikiranyweho mu Rwanda n'ibihari. N'umuturage usanzwe bari kumushyiraho nyine iyo keye yabanje kumukurikirana. Utunganiye uri muri Amerika ngo iyo bakudipoti inzu udakurikiranyweho ibyaha bya politiki ntabwo bakuboha. Ntabwo ibyo twasobanuraga ntabwo ari imfungwa politiki. Ese yemere gusubira muri Amerika ryari? Urumva ni igihe cy'imyaka 25 muri Amerika. Nishira azajya hiyo 5 yongeraho ubundi abe yasaba ihanagurwa busembwa akabona gusubira muri Amerika. Ihanagurwa busembwa. Ihanagurwa busembwa. Urabizi ko umuntu igihano cye cyarangiye yandika asaba ihanagurwa busembwa. Hari ibindi bibazo asaba kuri za YouTube cyangwa mu nibyo ndimo kureba. Izi ni komanseri zisanzwe okay. Kandebe kuri WhatsApp ringi yabazaga ibya Melody tukabivuze tukamusubije nama phone yari kushikiriho nuko se mubona yivugiye ko agiye gukora ikiganiro ari hafi gukora ikiganiro ndetse amakuru kese niyemera tukamubaza nyine cyangwa se akaza muri radio tukamubaza nabikorera hariya ndi gukura buke nuko ari bugikorane na Chita byaba ari sawa kuko n'ubundi bushize bazi Kanombe ari mu bamwakiriye na Chita ni inshuti ye hafi ushize aza hari abantu barenga 50 Kanombe muri family muri family love best love ni bari cyane nk'ibyo ngibyo buzima bwari bwahagaze rwose ndabyibuka za kera turi muri Miss Rwanda nibanza 2018 2022 ingingo yari wubanye n'umwe mu ba DJ bazwi hano mu Rwanda ntashatse kuvuga izina banakoze igitaramo ujye ushyiraho utuntu nka turiya twa pundi banakoze igitaramo cyabaye muri mu kabari kari mu mujyi wa Kigali bari ba DJ batatu bagezweho mu Rwanda icyo gihe banakoze igitaramo cyane mu byamuzanye ntabwo bagitegura ntibategure show hashya ariko banayitegura rwose ntiyarakumbuye ntiyarakumbuye n'abantu biyo benshi bamukunda bari bamukeneye izino karakteristike abantu bazigaragaza bakunze gukundwa cyane ntabwo ari ugukundwa ni kugira gute ni abandi bari babakeneye kugira icyo babakuraho hari isi ikunda abantu b'abanyakuri batishahisha bavugisha ukuri kwinshi batishe bajya gukora imirimo niko kuvuga niko kuri